ikintu kinsetsa kikanambabaza isiraganae aho umubyeyi akana umwana we akamujugunya ati niviziyo n'iterambere byabizanye kandi birengana inkuru ibibaye kimumo tini mutabare mwana wanyaragagaye bahamagaye nyina wabo na nyirasenge baba barahageze tini mujyana umwana kwa muganga murebe icyo yabazize ati kime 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 nicyarezwe na nyina ati kime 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 nicyarezwe na nyina ati mume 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 nicyarezwe na nyina je ndanagushimiye aho uri hose kurikirirwa no byo rugendo tv umunsi ku munsi imana iguhe umugisha nitwa sa mu gakire ndi kumwe na Jerry ku buhanga bw'amajwi ndetse amashusho byo rugendo tv dukomeza urugendo rwacu umwaka mushya muhire ku bantu bose babanye natwe muri uru rugendo ku bantu bakurikira ibiganiro byacu bya buri munsi haba uri mu Rwanda ndetse n'abari hanze yarwo mwese ibihe byiza cyane tuva mu bwiza tujya mu bundi mu biganiro byacu nuko mpora mbibabwira ndababwira ngo hirya no hino dukora urugendo tukareba impano uburyo bigiye bimeze hirya urugendo TV talent detection uyu munsi ninkubwira ngo nimba nazanye umwana kuri kamera cyangwa se umuntu namuzanye kuri kamera kibanza kwemera ko hirya banabanje kumanika amaboko iyi ni impano ngiye kubaha muyishyigikire muyifashe muyikunde kuko gushobora byo irashoboye noneho mbere yuko twibwira katabanze kwinjirira mu kantu gatoya cyane abumvisha ukuntu ibintu bimeze nge nawe inzita igana mu rukundo na indi atari wowe Njera hawe inzita igana mu rukundo na indi atari wowe yo nje nawe ijoro rito nijyo twawe uru rukundo panzari twerwaremewe koko love is a fun thing nabyumva nyahoro babanje bine amatsiko none mbonye uwanjye mbonye bwiza bw'amashera nyaminga w'imitsi idashira aswetuka sinzikera na rimwe ngwe mukera yo inzita igana mu rukundo na indi atari wowe njera hawe inzita igana mu rukundo na indi atari wowe Muzicyo ndenza ho n'urugendo TV ikaze ku rugendo TV ninde nitwa mpano Florie aba ndi umusore w'imyaka 20 aba ndirimba injyana ya R&B ariko mvangamo na gakondo muraza kubyumva ya mpano indirimbo maze kuririmba ni yawe bayita ngo iki ayita inzira ni yanjye ariko nyine ntago nari nayisohora urayisohora nibyo ariko ubwo Imana izabigenza neza uzayisohora umuziki kuririmba ibintu byaje gutese hari umuntu wabikwinjijemo cyangwa se umuntu muri famiye wabirebiyeho wakwinspire
Ya nyirizina nta muntu ufite muri famiye wigeze uririmba. Sibye kuririmba muri korale ariko nta muntu wa mama nigeze ngira. Rero kuririmba ni ibintu na byirutse hamwe wa mwana utangira kumenya ubwenge uba wumva babaza ngo zabiki. Nge barambazaga nkumva nzaba umuhanzi. Nkumva nyine nkabasubiza ati nge nzaba umuhanzi. Ya ndakura ariko ntaramenya style naririmba. Mvanga numva nabo muraperi hamwe numva nabo umuntu uririmba kugeza ngeze muri trokome niho nahise nisobanukirwa ko nshobora kuririmba R&B nka ririmba zino style za Afrobeat na R&B ya ndabikora ndabikunda ndabikomeza niga gucuranga mbigishwa na makanyaga ariko mu bintu bigoye cyane kuko mu rugo ni rurindo ya kamemu kwivuko nyirize naho navukiye ahantu bita cyangugo ahantu ubita irangiro inyamasheke niho navukiye ariko tuza kwimukira I Kigali tumaze kwimukira I Kigali haza kuba izindi mpamvu zo kumuntu z'ubuzima twimukira I Rurindo kubera nakundaga umuziki rero numvaga nshaka guhura n'abantu bamamaye nkavuga ati wahora na makanyaga byagenze duhuye ndamuririmbira arabikunda arambwira ati se wakwigisha gitari aranyigisha nkajya mva nkabimuhisha ariko kubera gukunda ibintu nkajya mva irurindo ahantu bitanya byondo ntigita n'amaguru ngaho nyabugogo nkazamuka nkajya igikondo kumureba kambwira se kuba wazindutse cyane ati ni hano hafi nkanga nyine kumubwira hariho nurutse kugira ngo atabanga ngo ntuzagaruka utazagwa mu nzira ya nkiga akanyigisha akambaza sifite gitari wapi ubwo nyine biba ngombwa kumfata nyine mu mutwe ndakomeza kiramakabaraga ndakomeza nyine ndakora kubigiraho nshaka uburyo najya muri studio none ndavuga ati se muze baritse tugakorana indirimbo turayikorana tumaze kuyikorana indirimbo iba nziza cyane ariko nkanjye nyine ndatekereza si indirimbo nayikoranye n'umuntu uzwi mu gihugu ninyisohora kubu mu bintu bidafite inzira nziza irampfira ubusa kandi yakabaye byibura izina ryanjye abanyarwanda bamenya yandayireka na nubira cyane muri studio ifite nkurana na Ivan Imana n'indirimbo nziza cyane nayo nyerekera muri studio ya nkavuga ati nimbo n'ubushobozi Imana ninshoboza nkabona aya video kuko njyewe ntago niyemera ayo mafaranga nakunda gukora nyine cyane kuko nari ndangije kwiga ndavuga ati ubuzima mu rugo babayemo ntabwo ndi umwana wo kwicira ngashyira ukuguru kukundi ndakora nkajya nkora ikiyede nyine shyiramo imbaraga nkabona ayo 30 avuga ati reka byibura ndebe ukuntu nakora kariyeri yanjye kuko ni ibintu nkunda cyane ni ibintu nanjye ntekerezaho ari igihe naraguhamagaye cyane warabibonye ndi umuntu iyo mbonye umuntu byibura wamfashe ndamuhamagara nakatiwe ndawuze ejo nkongera warabonaga ko buri munsi ngo wabagara hafi mu cyumweru ya ndavuga ati ntago narambirwa ni ibintu nyine biba biri mu muntu ati ntago nshobora kurambirwa paka duhuye none Imana iramfashe impuye nawe ni ibintu nishimiye kabisa kandi urakoze kumpa ikintu kiganiro ya ndavuga ati nimbo n'ubushobozi bwa video ntago waba uri gukora ikiyede ngo zagere mu ijana bagadabiri gukora video hari utundi tubazo umuntu aba afite bagomba gukemura tuko mu rugo kamemo ya ku rugendo rw'umuziki niko bimeze cyane bakunze urugendo TV Imana ikomeze kubaho umugisha mwaka mushya muhire ndababwiye ngo impano zirahari hirya no hino uyu musore muri kureba ansabye ikiganiro kuva kera ariko bitewe n'abantu benshi baba babinsabye ubwo nyine ababanje nabwo biba ngombwa kuko ntago umuntu wese ukwatse ikiganiro ariko uhita umubwira ngo ngwino ngukoreshe cyane cyane yakubwiye ko aririmba ari igihe umubwira ati ndirimbira cyangwa nyohereza kuri WhatsApp ibyo uririmba ngo barandirimbiye ndi kumwe n'abandi bantu buriya ntago bizi nubu bahise bavuze induru bavuga ati umwana muhe ikiganiro vuba vuba ariko nanjye numvise uzi kuririmba noneho kubera ko ikiganiro ari umuziki kandi nkaba mbwira abantu umuntu wumvise iki kiganiro afite uburyo yagufasha agufashe kuko ufite impano kandi nta bushobozi ufite kanoneho twigire mu muziki dukomve nk'abantu tukomeze kubumvisha ku mpano yawe ujya kuririmba iyi ndirimbo ya gospel y'Imana nanditse buriya uko waba umeze kose rurema nitugize yitwa warakoze
ikeretse umubiri wawe ni wowe simbura ibyo nkorera ikeretse amaraso yawe yo niyo yasimbura ibyo nkorera warakoze mwami warakoze mana warakoze hari inzira irenga ibihumbi ubwayo yagucishamo hari ibihe tugeramo twihebye ikadutabara hari ibyo ntabasha gukora hari ibyo ntabasha kuvuga nk'umwana w'umuntu yatabaye umugabo Daniyeli yatabaye abagabo batatu Obedenego na Meshake na Satura mwitanura ry'umuriro yanzamuye umusozi w'ibigeragezo ndumwe mu baramyi keretse umubiri wawe ni wowe wasimbura ibyo nkorera keretse amaraso yawe niyo yasimbura ibyo nkorera warakoze mwami warakoze mwami warakoze dore uburyohe umuziki nuko ibintu biba bimeze nyine ni impano nshya bamwita mpano mpano ni izina wiswe nande niryo ryawe iryo zina niswe na mama na papa ego ushobora kuba waravutse urira cyane babona uzaririmba niyatarirago na nyine bibaza na nigeze kubibazaho mere arambwira ngo uburyo najemo nyine uburyo bw'impano nyine bari bahawe n'Imana yaba yarasenze agahiga umuhigo waza bikagenda gutyo nyine akakwita iryo zina turi kuganira na mpano ni umunyempano mushya twakiriye ku rugendo TV kandi tumwakira mu muryango mugari w'abantu bo ku rugendo TV iyi ni indi mpano nayo mpesheje umugisha ubundi muyishyigikire itere imbere ibintu bigomeze bigenda neza cyane mpano mu rugo uvukana n'abana bangahe ya turi abana batandatu ngende wa gatandatu mwana wanyuma mu bantu bandi buvukana nta muntu ukiri impano ufite impano yo kuririmba wapi hafi kabisa ugeze uririmba muri korari nyiri umwana cyangwa uko ubivamo byabaye hari ibintu muri ubuzima buriya ubuzima ubamo akenshi nibwo bukugira umuntu nyine tu urabona hasuze umuntu ukuntu ahiganye n'amafaranga urabona hari igihe uhiga amafaranga cyangwa se n'ukuntu ubayeho ukajya unatinya ati se ndajya gusenga nambaye gute meze gute nyine ukajya iki kintu ukacyitinya muri wowe utanabyanze njye ndi umuntu ushobora nakubeshye ndi umuntu wizera nshobora nakubeshye ngewe ndakuvugisha kure nijoro cyagi twabwenda avuga ati uyu munsi ndirwa amasengesho kugira ngo bidahinduka buriya ndi umuntu mpana n'umuntu ugabona njya kumva arambwiye ngo bya bintu ngo hafi ntabwo bigikunze yahita avuga ati kandi birambabaza cyane iyo yumvakane rero bisaba ko nyiri umwana nageze mu wa gatatu ntazi gusoma no kwandika noneho abandi turi kumwe babizi navuga ati se ni gute ndi umunyarwanda ibi bintu n'ubundi ni gute binanira ukabona nyine nabipindura ati gute binanira ubundi gusoma no kwandika ndavuga ati oke ngiye kwiyiriza kuko mu rugo bariyirizaga ndati ngiye kubyigana nanjye niyirize wenda ari ikimana ikora mani nihaciyeho amezi abiri ntaramenya gusoma no kwandika ndetse mbimenye niyo mpamvu nakuriye muri iyo mudugudu bati yo niyirije ikibazo nari mfite kirakemuka
gusenga wamenye agaciro ko gusenga kandi umenye ko gusenga ari inyungu na byiza cyane kandi Imana ijye guha umugisha cyane kuko uzi ko gusenga ariho hava byose ubu rero ni umuziki ariko noneho akantu ngiye kugukoresha nkunda gutungura abantu gitari nturi buyikoreho ngiye kugusaba uturirimbo tubiri ndagutungura se cyangwa nkoreke ah indirimbo ya Dorcas na Vestine nabona abana banyuze hano ku rugendo TV icyo byose nzi kugize indirimbo y'akantu gatoya umutima wanjye wawujuje amashimwe akanwa kanjye nakukuzuza indirimbo aho byari bikoye warantabaye warakoze mwami wow ibintu biraryoshye muziki uburyoshye niko ibintu biba bimeze umeze ngo utungure uri tayari rero indirimbo z'abandi bantu ziragura ariko ya ndagutunguza ku bintu rusange none reka nkwereke tujye kuri rusange ati nakuriye mu buzima bwo gusenga ibintu byayo bimeze gutya nshaka ririmbo ko mu gitabo ntera wa kapera mu gitabo kabarokore indirimbo ivuga yango mbega urukundo imana yacu na warondoru uko rungana rusumba ukwezi rusumba isuba kandi kuzimu rukerayo byatumye sana aza mu isi yacu ngindushya turuhure narumukombe wo kwima Yesu wambambiwe ku musaraba ijwi rirahari ryiza cyane ndetse ninde muntu wundi urabagira amahirwe yo guhura n'undi muntu w'umustara atari makanyaga ukamuririmbira akakubwira turabizi nakubwiye Ivan Imano Bobo Pro Soshomura abandi ntago bari hejuru cyane ariko barabizi cyane Shenbreeze ureka nkwereke none ubu tujye mu ndirimbo so bambwiye ngo ntabwo ujye ukunda kumenya izindi ndirimbo z'abantu ariko uri bumbuze kuzikubaza aho twagiye kwa Bruce Melody ni umuhanga mu kuririmba umuntu wese ubu ukizamuka mu muziki ibyo byose urabizi ntihabuze igihe akantu ke kagukoraho kupita waho ngaho dushyushya abantu aba bakobwa bafite ubushyuhe n'aba basore bafite ubushyuhe aba bakobwa bafite ubushyuhe n'aba basore bafite ubushyuhe Samoya ndabona icumi telefone Samoya urasanga niko chinje afite sosiso fite banana urakora choice ufate icyo ushaka fite sosiso fite banana urakora choice ufate icyo ushaka aba bakobwa bafite ubushyuhe n'aba basore bafite ubushyuhe aba bakobwa bafite ubushyuhe n'aba basore bafite ubushyuhe Samoya ndabona icumi telefone Samoya urasanga niko ukinze uri umuhanga kugutungura gutyo ukabikora gutyo ubuhanga bwawe ndakeka ko n'abantu bari kureba iki kiganiro bataza kubushidikanyaho cyane kuririmba urabikunda kuririmba ati ndabikora ariko ubushobozi ntago ibintu bimeze neza cyane ubonye umuntu ugufasha ubu ngubu akemera kugufasha yagufasha iki ya ikintu yamfashe kubijyanye na video kuko durumba Ivan Imana irahari nanjye mfite iyanjye nagiye nkora n'iyamakanyaga irahari yamfasha gukora amashusho byamfasha kuko niyo birangora cyane birangonga cyane kubuzima bwo hirya ho bimeze bite yanjye nta kazi mfite tu nta kazi mfite pagasaga ntago ukipagasa ndagakora kuko ndavuga ko ariko gasa nkaho kambesheje mu buzima bwa buri munsi nta kazi napfa gusuzugura
ariko kararenze nyine sinzi niba aragakoze kararenze cyane niba ngatekereje umutima urarya kararenze cyane abantu bose umwaka mushya muhire abafundi abayede ikiyede cyubawe abantu benshi cyane bakora ikiyede barabizi muri muba ubuvunanye cyane kandi ugasanga noneho n'amafaranga abonekamo ntabwo ari amafaranga y'umurengero ugereranyije n'imvune abantu batanze ariko nanone gatunze abantu benshi kabishije abantu benshi yo nawe arakubwira ati ndakubaha cyane narangije kwiga segonderi ariko nyine byabaye ngombwa kari konkora nago uba ufite ipfunwe riri kujya kugenda ku gikarayi ukuntu uri n'umuhanzi cya nta muntu wari wamenye icyo nicyo abere cyo kandi buri akazi ni akazi rero ushobora kuvuga ngo uwanze kujya kugakora ukibejo bakakuvuna ukuboko nibyo cyangwa kugahura bakakuvuna ukuguru kuririmba n'ubu kibishoboye ariko uragerageza kavuga ati umunsi umwe bizacamo nangenza nange nzagakatira umunsi umwe bizakunda ibintu bigende neza cyane rero maze kuvuga ko ku bantu bashobora kugufasha ashobora kugufasha video cyangwa se akagufasha n'ibindi ashobora no kuba ari umuntu wagukunze uburyo uririmba afite business akaguhamo akazi ugakora kandi nabonye ibyo ari byose ntago uri umunebwe umujene umeze neza ariko umuntu anakubonye wambaye neza niwe wambaye neza ntago umuntu yamenya ko izi style ziba zavuye muri kariya kazi twavugaga urabona yuje nyine kuri ibi bintu ugomba gusa neza ariko duhure ahandi hari abantu ni wa mujama nabonye akagira ngo nyine ndi umuntu muwe azagusura ku kazi ahantu uzaba uri gukorera uri gupagasa uzaba ngwino cyangwa ntago wabyemera ya wabishatse wa nansi ngiye nasone ngiye nago binjena nago sibyo kuko kavunanye nago binjena kugakora Nyamasheke baravuga ngo gukora ni kare siko bavuga gukora ni kare abantu bari Nyamasheke turabasuhuje cyane kwa Fabrice Nyamasheke mwirangiro niho mu rugo niwe wa nyirangiro ndahazi Nyamasheke yubahwe mugani wa babandi ibintu bikomeze bigende neza cyane umeza gusuza abantu bari mu bice bitandukanye abantu badukurikiye abantu bakunda ibikorwa byacu bakunda impano zacu abantu bakunda impano nshyiraho hano ku Rugendo TV Imana ibahe umugisha cyane kandi umwaka tugiye kwinjiramo wa 2021 uzabira umwaka mwiza cyane mpano duheshe umugisha turi kugenda tugana ku musozo w'akaririmbo kamwe ntari namenya ari akahe Hari ikintu kinsetsa kikanambabaza isiraganaye aho umubyeyi akana umwana we akamujugunya ati niviziyo n'iterambere byabizanye kandi birengana inkuru ibibaye kimumo ni mutabare mwana wa nyaragagaye bahamagaye nyina wabo na nyirasenge baba barahageze tine mujyana umwana kwa muganga murebe icyo yabazize ati kime nicyarezwe na nyina ati kime nicyarezwe na nyina ati mume nicyarezwe na nyina inkuru yica mugonge bivuye kwa muganga isati nimundorere icyuma nziza indwara zose si ibyorezo zundi yazikuye he kuna mutwayi yo kure mungisha mukasi naratunaniye urwishigishi yararusoma emera urusome zundi nakujyanaga he ati kime nicyarezwe na nyina ati mume niyarezwe na nyina
kancurure inkuru bana batorero muwe mwumviye utazamera nk'umwana wananiranye kuro akabayicuza ababyeyi namwe nimwumvireho gutandukana kwanyu bigira ingaruka kubana ati cyemeza uko yagakwiye kwitwa kuko namwe mwabigeze mumbe ntiyarezwe na nyina. Cyakoze uranyemeje uri mu bantu bakempuye nabo muri uno mwaka bakanyemeza nkamanika amaboko ndirimbo nziza cyane ifite ubutumwa abantu bafite uburyo bagushyigikira rwose bagushyigikire kuko gushoboraho urashoboye rero turi kugana ku musozo urizeze cy'abantu niramuka bagushyigikiye umusiki wawe wumva wa uzakora iki yanje hari abantu babiri muri iki gihugu bifataho nk'icyitegererezo wa mbere ni King James mpamvu King James mufata y'icyitegererezo n'umujama utapfa kumenya ukuntu ibintu byabitwara sibyo afite discipline iri hejuru simvuze ngo ijana ku ijana n'umwera abantu ari n'abantu utavuze ibintu byabo kuko ntabwo tuziranye ariko uko ngiye ngaragariza ntabwo muzi nta nubwo twe twahura ariko uko mumva ku itangazamakuru uko numva ntabwo numvamo ikintu kimwe nk'uko bano baraperi byagiye bigenda abandi banavuze natunze ugutoki ariko rurabazi mu mateka yabo ukuntu byagiye bigenda mu biyobyabwenge undi wa kabiri ni Melody afite imyota arakora ku ndakazi ke rero ibyo bintu mba numva mbihuje nkanjye mpano nkanjye Florier byangirira umumaro w'abanyarwanda nabaha icyo rurema yanzaniye inaha kuko yapfuye ntabwo yapfuye kunshyiramo kunda kuririmba gusa ifite impamvu ya ndabasezeranya ko ntabatenguha nabaha miziki gitandukanye avuzeho ati ku bintu bijyanye no kwiyiriza no gusenga ukunda gusenga yego nkunda gusenga cyane singira he yendu mwa DPR ari munsi nari gusenga wiyirije uyu munsi munsi niyirije tujyana gusangira none niyirije kabisa Florie rero reka tugane ku musozo ariko gato uravuga nimero yawe ya telefone kugira ngo nihagire umuntu ushaka uburyo mukomunikana cyangwa yagufasha abashe kuzaguhamagara kugira ngo mubashe kuvugana noneho nyuma y'iyo nimero ya telefone tudushyiriraho akantu kwinjiza abantu mu mwaka mushya ya ni 0786 786 994 izo nizo nimero zanjye noneho ngiye kubaririmbira indirimbo ya rumba maze iminsi nandikaho nyine ntago ijyanye n'iminsi mikuru ariko ndabizira bashimisha imisi n'imibi bugikuna ingwe akigize akagaba iminsi iragakanda twarababaye oya twarabambwe mwarabanye gusa ntimwashobokanye twari bato nawe atubera gito wataye abana bawe uta madamu wawe gusanze b'abakobwa b'i Kigali gusanze b'abakobwa b'i Matimba ntabwo bagukunze bakunze kofi yawe nishiruzagaruka ntabwo bagukunze bakunze ikofi yawe nishiruzagaruka umva rukweto hindura ingendo ejo utazambara ubusa umva rukweto hindura ingendo ejo utazambara ubusa umugisha cyane Imana ishyigikira impano yawe Imana ifashe buri muntu wese uri iki kiganiro kandi n'umuntu wese wumva ko hari icyo yagufasha ni karibu Imana izabimuhera umugisha cyane kuko ni ugushyigikira impano ni ugushyigikira umusiki nyarwanda ku bantu bose bakunda umusiki nyarwanda reka ngushimire ku bakunzi b'urugendo TV nabo reka mbashimire abantu batije amenite yabo bakareba iki kiganiro Imana ibahe umugisha cyane turabakunda urugendo TV keep watching